Uburero noneho hari gahunda iriho yatangiye mu minsi mikeya ntago hashize igihe kinini abantu batangiye kuyikoresha ariko yabagiriye umumaro munini cyane nifuje rero kugira ngo nyibasangize kugira ngo uwaba bizi yabikomeza ariko uwaba byumvise bwa mbere nawe yabitangira kugira ngo bimufashe no kuvuga ngo tugiye kureba uburyo ki wakwivura mu buryo bw'icyumweru gahunda yitwa regle hebdomadaire ni gahunda wivura buri cyumweru hanyuma ukabikora mu byumweru munani ukazabirangiza umaze gukira indwara nyinshi cyane ntari bubashe kuvuga zose ngo nzirangize no kuvuga ngo burya iyo umuntu abarwa kuva gisamwa abarwa mu byumweru no kugira ngo umuntu bavuge ngo umuntu ageze igihe cyo kuvuka baravuga ngo yujuje ibyumweru 36 ubwo rero niyo mpamvu ibintu byinshi bivurwa hakurikije icyumweru kuko niko Imana yabikoze hanyuma n'abaganga benshi burya imiti myinshi ivurwa hagendewe kuri gahunda y'icyumweru antibiotike nyinshi ni iminsi 7 imiti y'inzoka myinshi ni iminsi 7 imiti y'igifu myinshi ni iminsi 7 ubwo rero ngiye kubabwira uburyo buri naturel dushobora kwivuramo hanyuma Imana ishobora kugushoboza ushobora kuvuga uti wenda ibi bintu birahenze ariko burya iyo amagara yaterewe hejuru nta kintu utakora kugira ngo amagara yawe yongere abe mazima ubishoboye rero wabikora aya mahirwe ntagucike twagiye rero mu cyumweru cya mbere dushobora kwivura dukoresheje karoti imwe na pomme imwe na tunguru sumu eshatu intete eshatu mu gitondo ukabikora mu gitondo na nimugoroba ukafata umwanya wawe ukahekenya karoti na pomme na tungurusumu impeke eshatu ariko utwite ntago wemerewe gukoresha tungurusumu kuko ishobora kugutera ibise ukaba wabyara hatageze ibi ngibi rero ikintu bigukorera rero bituma wongera ukaremwa bushyashya imisokoro yawe ikaba mishyashya amaraso yawe akaba mashyashya amagufwa byose bikaba bishyashya bikakurinda kurwara amaramato umwijima amara manini ibibyimba byo mu bwonko ibi ngibi iyo ubikoze biragufasha rwose ukongera ukaba icyaremwe gishya icyo ni cyumweru cya mbere icyumweru cya kabiri ubwo wenda ku bantu bari interese bashatse bafata bike bakabyandika abandi bakumva wenda badafite bike bazanyegera nkongera nkabibasubiriramo icyumweru cya kabiri ushobora gukoresha igitunguru cy'umutuku ugakoresha indimu imwe ugakoresha ibihwagari ugakoresha n'ubuki ibihwagari rero ntago ari ugukoresha ibibonetse byose hano iwacu i Rwanda hasigaye hakorerwa ibintu byiza hari igihwagari cy'umwimerere baba bakamuye ku buryo nta bintu byo mu ruganda bindi bongeramo bishobora kutwangiriza ubuzima aha ngaha rero ukoresha ibiyiko bibiri binini by'iki gihwagari ariko utayafite wakoresha ikindi gihwagari ufite cyangwa se ugakoresha na wild olive kubera ko nayo ibamo vitamine A ishobora kugufasha ariko igihwagari hano nicyo kivugwa cyane aha ngaha rero igitunguru ikintu kigufasha kuri system nerve ku myakura yawe igakora neza indimu iyo uyiriye aha ngaha ntago unywa amazi yayo gusa urayifata ukayikata yose ukaryana n'ibishishwa n'umutobe n'utubuto byose ukabikoreshereza hamwe kuko bizakurinda kanseri binyuze muri kariya gashishwa k'indimu ubuki nabwo buzagutuma utagira akajagari mu mitekerereze yawe ubwenge bwawe bugatuza bugakora neza kuri gahunda hanyuma iki gihwagari nacyo gituma umera neza haba mu bya mwuka no mu by'umubiri mu mitekerereze impagarike yawe yose ku buryo nawe wicara koko ukisubiramo ukavuga uti ibi bintu navuze uyu munsi ntago byari bikwiye
ahangaha uriya muntu ibi nakoze ntago byari bikwiye ahangaha iyo ukoresha igihwagari n'ubuki ubuki butuma mbese ubwonko bwawe buba stable niyo mpamvu niyo umuntu ananiwe hari igihe bakubwira bati ukoreshe ubuki icyo ni cyumweru cya kabiri hanyuma icyumweru cya gatatu ni inanasi ipapayi avoka na tomate ibi ngibi nabyo iyo biririye hamwe bihuza imbaraga bigakora ubushobozi bukomeye bituma umuntu agira abasirikare benshi bo mu mubiri bigatuma n'amaraso yiyongera kandi bikarinda amaraso kwipfundika bikarinda amaraso kuba yavura bikagufasha ku buryo ubasha kugirira imitekerereze myiza bigendeye muri avoka kuko avoka ni anti-stress iyo ukoresha avoka nta stress nyinshi ugira nyine ureba ibishoboka ukabikora ibidashoboka ntibigutesha umutwe ngo utangire gutekereza uko wakwiyongeraho kandi santimetero mu burebure cyangwa se ugatekereza ibindi kandi bitari bushoboke ubwo ibishoboka urabikora ibidashoboka ukamenya ko bidashoboka ugatuza icyo ni icyumweru cya gatatu hanyuma inanasi nayo igufasha kugabanya indurwe mu gifu kuko iyo umuntu afite indurwe nyinshi mu gifu agira amahane akatangira kudevelopa imico mibi kubeshya ntibimugore kandi burya iyo umuntu ngo adatujije mu gifu no mu itorero ntabwo hatuza ubwo intambara nyine ziba zatangiye intambara mu gifu zigaragarira no hanze zirahagera icyo ni icyumweru cya gatatu ku cyumweru cya kane turahasanga ingano zinitse ubunyobwa bubisi ibiyiko bitatu na persili ibiyiko bibiri ingano wenda hari abantu batarazibona ingano zidaseye hari abantu bazinywa mu gikoma ariko batarazibona zidaseye dore ni uku ziba zimeze urazifata ukazinika mu mazi hanyuma noneho ukazinura ukazazirya nka nyuma y'iminsi ibiri izi ngizi ziragufasha cyane rero reka banyegereye izi ngizi rero mwa banyeshuri mwe zabafasha rwose mu kubakika kandi ibi ngibi ku cyumweru cya kane biribwa mu gitondo gusa ibindi byose navuze ushobora kubikoresha mu gitondo cyangwa nimugoroba ariko nanone nimugoroba ntabwo uba ugomba kurya ngo urenze saa tatu kuko iyo umuntu atangiye kurya saa tatu nabyo uba utangiye kuzana akajagari mu mubiri nibwo utangira kurota ukarota inzoka ukarota ugwa mu myobo ukarota ibintu intambara n'ibindi bintu bitigeze bibaho kurya ni kare ugomba kurya hakiri kare bikagufasha kugira ngo ubashe kugira igihe cyo kudijera n'ibyo wariye bikugirira akamaro ibi rero byo iyo ubiriye ukabyiririrwa ntugire ikindi kintu ufasha ntugire ikindi kintu ufata niba wagiraga uruhara ruhagararira aho ngaho niko bimeze mubikoreshe njye muzaza kumpa ubuhamya kandi muzangurira njyewe tumaze ibyumweru bitatu turi gukora iyi gahunda n'umutware wanjye ubwo icyumweru cy'ingano nanjye ndashaka kuzareba ariko nzi yuko birafasha cyane kuko birafasha rwose kuko ibi bintu ni ibintu mugomba gufata woseriye kuko abantu benshi bakize indwara kubera iyi gahunda ubwo rero ntimwumve ko ndi kubaterera urwenya mubifate woseriye rwose ibiyiko bitanu by'izi ngano zinitse ubunyobwa bubisi ibiyiko bitatu na persile ibiyiko bibiri ukabirya ahangaha rero uba wivuye indwara nyinshi cyane abafite ibibazo byo mu myororokere ahangaha birakemuka abakobwa baribwa mu mihango cyangwa se imihango ishobora kuza nk'inshuro nk'eshanu mu kwezi cyangwa se imihango iza ari myinshi cyane ahangaha ho ndi umuhamya wabyo kuri iki cyumweru birafasha cyane hanyuma ubwo kwezi turakurangije kwa mbere ariko ibyumweru ku cyumweru cya kane twagiye ku cyumweru cya gatanu rero iyo urangije uku kwezi tuvuze uba umaze kuba mushyashya kandi nawe urabibona pe niba wari urwaye umugongo ikibazo kirakemuka njye twabikoze turi abantu batanu mu biro
umwe yakize umugongo undi bari bamwandikiye imiti ya hypertension yarayihagaritse ibingibi biramufasha rero namwe nimushaka mutangire rwose ababishobora icyumweru cya gatanu rero ubwo ni ku kwezi kwa kabiri ni marakuja turiya dutunda dutoya na marakuja zimwe nini z'umweru n'igikoma cy'uburo n'igikoma no guhekenya sezame ibi ngibi rero uku kwezi kwa kabiri gukora ku bwonko cyane imitekerereze irubakika hanyuma ahangaha amatunda ari ay'umweru murayazi hari udutunda muze mumenyereye hari n'ibindi bitunda binini bigiramo ibisukari byinshi iyo bifatanyije rero n'igikoma cy'uburo na sezame muzi kwikora ku bwonko rwose mu bwenge mwa banyeshuri mwe ntawe uzaba abantu wa mbere mwe mutangire gahunda gusa murebe kandi bituma wicara ugashyira ubwenge bwawe ukamenya kwikontorora mu byo uvuga ukamenya kwikontorora mu byo ukora ukamenya kutimena inda kudata ibyawe hasi ngo umuntu wese abitoragure ahangaha nicyo bigufasha kwikontorora hanyuma icyumweru cya gatandatu ni amaronji abiri ni igikoma cy'amasaka na cya gihuhagari kiragaruka ukagishyira mu gikoma ufataho ukiye kugashyira mu gikoma ukavanga ukanywa bituma umutima utera neza bituma oxygene yinjira mu bwonko kandi bikaguha kwihangana mu bihe bikomeye hari igihe tugera mu bihe ugasanga kwihangana biratugoye ariko ibi ngibi bizadufasha ahangaha udafite igihuhagari nabwo ushobora gukoresha wild leaf hanyuma ku cyumweru cya karindwi rero kibanziriza icya nyuma ni imineke ibiri ni ibigori ushobora gukoresha impungure n'amashaza ibi rero nabyo bigutera guseka ntugire umunabi rega rijye umuntu agira umunabi kubera ibintu yariye simwari mubizi bakavuga ngo uriya muntu ngo ahora ari constipé ni umuntu wagugaraye iyo umuntu yagugaraye ntago apfa guseka bari kuribwa ntago aba yishimye umuneke rero utuma wumva umerewe neza mu mubiri rwose abawukunda murabazi ba Juvenal na Bashyaka ubona ko bahora banezerewe kubera iyo mineke barya icya kabiri bituma umutima utera neza impyiko zikora neza kandi unasinzira neza nk'akabebe aha ni ku cyumweru cya karindwi niwe warabuze ibitotsi va ku giti ijya ku muntu icyumweru cya nyuma rero ni ji ya beterave ji ya beterave ufata igice cya litiro ukarapiramo beterave bitewe n'ukuntu zingana wakoresha nk'ebyiri cyangwa imwe nini bitewe n'ukuntu nyine ingana ukabitumbikamo ugakamuriramo indimu yawe warangiza icyo gice ukakinywa mu gitondo ku manywa na nijoro ibi ngibi iyo ubikoze iyi minsi irindwi niba wari ufite na kanseri kuri pulse 75% rwose irakira kuko beterave nayo yigishije inshuro nyinshi ko ifasha ku bintu by'amakanseri ubwo rero amezi abiri ubwo tuba tuyarangije tubaye bazima mu bwonko mu mpagarike mu magufwa mu maraso ahantu hose ku musatsi uruhu ruba rubengerana ngende umuhamya wabyo rwose hariya ku kazi abantu basigaye baza ukabayoberwa gahunda zo kwibagirwa kwa heri bye bye mbese ndabararikiye mwese kugira ngo Imana izabashoboze kandi tujye dushimira Imana ko yaturemeye ibyaremwe kugira ngo bidufashe mu bihe bigoye nk'ibi nibyo mbasabiye mu izina rya Yesu